ariko mayi bibariza kabazo uzigutereta Jibumwe ugutereta byonyine sofuze ngiye gutereta ndaterese mu bushinwa nyereka mu burayi ahantu hose ngiye ndatereta uzabaze Ubwo watereta umwana w'umushinwa ukamwemera Jibumwe no mu burayi ngenjeyo hagari yo no mu rusariye muraje gusa tuzagenesha shanta ngo ndimpamba nje ngaho mbwira umwana w'umushinwa ushatse kumubwira ngo ndagukonda wamubwira ngo iki shinje shene sho Ndimi gishwe he waroza sagwanya bayo w'icyo gusa reka nkubwire rero ngiye kugusuzuma nkushakira cyane ariko nutakibasha nge cyakira gusurebe nge nkwemeze sawa ngiye kugishaka ariko ngo nubimbwa ndagukara wa gishaka kubimbwa uzabaza sawa ngiye kumuzana ariko nubimbwa nahawe Mufande, namuzanye nguye. Wamuzanye se hari umukobwa nigeze nkutuma nje njyewe. Semana, njyewe ntabwo unumye mu sister ngo ngende muzane. Mwesaji, iyi mbwa ni muzanye. Iwe ndembwa nk'uko bivuze. Rwose ni kimenyimenyi, sinyicyuko. Kandi mfite taransiferi yo kujya mu Burayi ngo bankorere iperereza ku ntoki. Ese niga bigenze bite nona? Mwese niga, wowe utari muzima wabona gunzana inonya nayo bwawe na gatwa. Utekereza mu manaka na nigendera.